My name is Gilbert. Buri kintu kigira impamvu. Buriya hari impamvu nanjye ndi umukatolike, but before I was not. Ubundi kera njye nari umurokore. Noneho twicaye mu rusengero, pasiteri arabwiriza, arafatisha bien bien. Noneho abonye twese tumaze kujya mwuka, ahita avuga ngo: "Mwene data, hindukira ubwire mugenzi wawe mwicaranye ngo uri mwiza kandi waremwe no mu ishusho y'Imana." Pasiteri akivuga atyo, umutipe twari twicaranye yaranyitegereje, ahita turika araseka. Noneho abakristo bose bahise bahindukira bareba aho icyo gitwenge kivugiye. Uwakubwira ukuntu yari nicaye iruhande rw'abakobwa beza se! Wagize se ngo byagarukiye aho? Tipe yahise ahaguruka arisohokera n'ibitwenge byinshi nyine, ukuntu agenda avuga ngo: "Pasite, sinjyeho ngo nkubeshye rwose, njye sinabasha kubeshya mu nzu y'Imana." Ibyo bitwenge numvaga ari nko kunteranira, noneho n'agahinda kenshi n'uburakari biranteranira. Noneho ndibwira ngo ubuse noneho murabona ari njye wiremye? Nkigera hanze nyine narahagaze ndiyumvira, ndiyumvira, ariko bishyira kera, ariko nkaba nari mpagaze iruhande rw'imodoka. Sinzi ukuntu nahindukiye rero ndeba muri ya modoka ndibona. N'ababeshyi, nanjye nahise nshigukira hejuru. Ubanza wa mutipe namurenganyaga. Umwanzuro navuye aho nkutahanye: sinzagaruka aha hantu niyo wanyica. Ubwo rero icyumweru kitaranashira, pasiteri atangira kunteta, ampamagara, ambwira ubusa ngo nzagaruke. Naramubwiye nti: "My friend." Nabigiriyemo amahirwe rero, kuko byambereye umwanya mwiza wo kwicara no gutekereza no gusubiza ubwenge ku gihe. Nza gusanga kiliziya ari imwe gaturika itunganye kandi ishingiye ku ntumwa. Mbisubiremo: gaturika itunganye kandi ishingiye ku ntumwa. Ubyihanganire niba utari umukatolika, kuko nta n'inyinya nakwereka, no nyinya nti. Nkihagera nabwo byabanje kuncanga, kubera ko nasanze imico ntamenyereye. Buri kanya ni uguhaguruka, buri kanya ni ukwicara, buri kanya ni uguhaguruka, buri kanya ni ukwicara. Aho ni mu misa. Nasubizaga ibibazo by'abarokore muri misa y'abakatolike kubera ubwuzu n'ubushake n'ubwitabire, ububyuke, voilà. Noneho ubwo nyine padiri ati ngo: "Nyagasani Yezu nabane namwe," nanjye ngo: "Haleluya." Hashize akanya padiri ati: "Muze mbaye ku bugati no kuri divayi, kuri wino, kuri wine." Nanjye mpita mvuga ngo: "Mu izina rya Yesu, wino n'umukobanyi." Noneho mbona abakasitoma batangiye kundeba n'ak'abakirisitu. Noneho ndibwira mu mutima ntumenya bya bintu bitoroshye, mwuka byarabe. Noneho nigira inama, ndavuga nti: "Noneho reka ntuze nceceke, ibyo guhimbarwa wenda naza kubikora mu rugo." Ariko nabonaga ari byiza. Anyway, hashize akanya padiri aravuga ngo: "Umubiri wa Kristu ni umugati, iyi divayi nayo ni amaraso ya Kristu, muze muze mbahe." Ubwo mbona abakristu bose batonze umurongo, nanjye ntonda umurongo, ngenda ariko nsenga Imana: "Nyagasani, rwose kuva nabaho nirinze kunywa inzoga n'ibiyobyabwenge, none ngiye kubinywera mu nzu yawe koko." Kuri uwo murongo niko nagiye nsenga, kandi nagezeyo barabinyima koko. Padiri ankuruzaho, arabinyima. Nahereye kare mvuga amagambo ntazi, sinzi ukuntu basubiza iyo bagiye gufata umugati, sinzi ukuntu batondeka ibiganza, sinzi icyo bafata mbere, sinzi icyo bafata nyuma. Nyine enfin barabinyimye. Padiri ankora ku gahanga, bamwe ndimo ndabona basama, sinzi abasama ari abahe, sinzi abatega ibiganza ari abahe, sinzi uko babitega, namwe nyine murabyumva, byari byivangavanze cyane. Nasubiye aho nari nicaye nsa n'utishimye, numva bamvanguye ukuntu. Noneho ya ngeze iyo, noneho padiri aravuga ngo: "Mugire amaboko ya Kristo, amahoro ya Kristo." Noneho mwe muretse guseka, baze ndagize nabyibagirwa. Ngiye kubona mbona umuntu ahobeye undi, nanjye mba mpobeye undi, undi nanjye barampobeye. Noneho icyanshimishije kurusha, nagiye kubona mbona umukobwa mwiza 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 w'ibitaye bingana nka studio, mbona araje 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 neza, nguyemo ndavuga nti: "Nyagasani, ninongera gusiba uzangaye." Mise nibuka kera nkiri akana gato, y'umupasiteri yigeze kuza aranyoboza ahantu urusengero rwacu rwari ruri. Noneho ndahamurangira. Amaze kuhamurangira ahita ambwira ngo ndakoze, amukura mu mufuka ampa inote y'100, arambwira ngo nanjye ngo ngazanyereka inzira ijya mu ijuru. Noneho ahita ambaza: "None se wowe ntuzi n'inzira ijya ku rusengero, ngo uramenya inzira ijya mu ijuru?" Twa tuntu nambaye mu matwi batangiye kumbwiramo ngo ninsezere kwa kundi nyine, naragowe. Hanyuma nyine mbere yo gusezera nyine ubwo ngubwo nagiye kubona mbona padiri. Afashe ibiganza bitereye ku mutwe, atereye ku bitugu nako. Muri abahungu bafashe umusaraba, barabirukankanye, n'abapadiri naberetse inyuma, baba barasohotse, misi irarangiye. Ubwo nanjye nirutse nagiye. Before I hurt with silence, a rhapsody for you.